Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo, umunsi mwiza Imana yashyizeho ngo twishime tunezererwe. Ndashima Imana cyane, ndashima Imana ku buzima bwanyu, ndashima Imana ku buzima yaduhaye muri Kristo Yesu, ndashima Imana muri byose, ndashima Imana muri uku kwezi itwinjijemo, ukwezi kwa cyenda, ndashima Imana ko yaturinze, yabanye natwe. Ni ukuri tujye dusubiza amaso inyuma kuva mu kwa mbere kugera itariki, nta wundi, ntabwo ari abantu, ntabwo ari imbaraga z'abantu, ntabwo ari ubwenge bwacu, ntabwo ari ingufu cyangwa tuba dufite, oya, ni ukubera ubuntu bw'Imana. Haleluya! Ni ukubera imbabazi z'Uhoraho. Hari byinshi byashaka kutwica, hari byinshi byashaka kudusenya, hari byinshi byashaka kudukubita hasi ngo ntitwongere guhagarara, ariko kubw'imbabazi z'Uwiteka, kubw'ubuntu bw'Uwiteka turacyahagaze kandi turacyaguma tugende. Ntabwo tuzasubira inyuma, ntabwo tuzacika intege, ntabwo tuzava mu Mana, tuzakomeza dutumbire Umwami Yesu Kristo, tuzaguma twizere Imana yacu uko bizagenda kose, kuko tuzi neza ko Umwami ari kumwe natwe kandi ibyo yibwira kutugirira ari byiza atari bibi. Haleluya! Uku kwezi ni ukwezi kudasanzwe, ni ukuri ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye. Ni ukwezi buri gihe tugomba kuvuga Imana uko byagenze amezi yose yashize, hari ukundi kuntu ngiye kwinjira, hari ubundi buzima ngiye kwakira, hari ukundi gutabarwa ngiye kwakira, hari ugukira kuje mu buzima bwanjye. Ukwezi kwa munani uko kwari kumeze ntabwo kugomba kuba uku nk'ukwa cyenda, uko mva mu bwiza njya mu bindi, mu bundi. Ukiyaturaho ayo magambo ugasenga uti Imana, muri uku kwezi uzarinda intambwe zanjye, muri uku kwezi uzayobora inzira zanjye, mpagaraho ngomba guhagarara, nicaraho ngomba kwicara, aho wateganyije ubuzima bwanjye nzaba ndi, ibyo nzaba ndi gukora. Usenga ubazibwira Imana uti uku kwezi unyinjijemo ndagushimye, nanjye ndakwihaye, nanjye unyereke, uzangeze ku rundi rwego mu buzima spirituel bwo mu mwuka, mu buzima finance, muri finance zanjye, mu bana, muri famille, mu bikorwa byose nkora. Haleluya, haleluya. Ni ukuri nk'abakristo tugomba kuri gihe kuba twexpectinze, mbega kuba tuzi ko hari ikintu tugiye kwakira. Nk'umudamu utwite aba azi ko azagera aho ngaho akabyara, akazabyara wa mwana akamwakira. Haleluya! Natwe rero hari ibintu byinshi tuba dutwite, hari amasengesho twasenze, hari amasezerano dufite twanditse tuyacyayibuka, hari iby'Imana yivuga ngo izakora. So, uko winji, uko, mbega uko ukwezi gutangira, cyangwa se umunsi, cyangwa isaha, cyangwa se haleluya, icyumweru, uzajya uvuga uti Imana ugira icyo ukora mu buzima bwanjye, amasezerano mvuzeho asohore. Haleluya! Ntabwo turi babandi bacika intege, ntabwo turi babandi basubira inyuma. Haleluya! Ntabwo turi bo. Dufite Imana yumva gusenga, dufite Imana ituzi kandi ifite imigambi myiza, dufite Imana izi amazina yacu, izi aho dutuye, izi ibyo dukeneye. Dufite Imana bene data. Haleluya! Uku kwezi rero kuzababera umugisha. Burya hari igihe uvuga ati uku kwezi ni ukw'ibyishimo, uku kwezi ni ukw'umunezero, uku kwezi ni ukw'iki. Nawe ubwawe ushobora kuvuga uti Imana, uku kwezi ndagusabye kuzambere uko kwambuka, kuzambere uko kwaguka, kuzambere uko ibisubizo, ukazambere uko gukira. Ubwira Imana, Mana, uku kwezi ngiye kwinjiramo uzansetse, uku kwezi ngiye kwinjiramo nzabe wa muntu ukomeye ukunda Imana, nzave mu byaha nkore ibyo ushaka, uku kwezi uzanyigishe, uku kwezi uzanyambutse ungeze ku rundi rwego, uku kwezi. Haleluya! Ukabwisaba Imana, Imana, uku kwezi. Sinzi rero ibyo ushaka kuno kwezi kuzakubera. Ukwezi nta kintu kutuzanira, urabizi nabyo, ahubwo twe tuzana ibintu mu kwezi. Haleluya, haleluya. Ntago ukwezi, nta umwaka, ukwezi nta kintu na kimwe kikubikuzanira. Haleluya! Ariko wowe uradetermine ukavuga uti Imana, uku kwezi, haleluya, muri uku kwezi ndazanamo umugisha mu muryango wanjye, mu bana banjye, muri uku kwezi nzaguka, muri uku kwezi nzatera imbere, muri uku kwezi bizagenda gutya mu izina rya Yesu. Muri uku kwezi hari ibyo nanze, kuko beretse ngo ibyo tuzanga n'ijuru rizabyanga, ibyo tuzafungura n'ijuru rizafungura. Ukavuga muri uku kwezi ninjiyemo nanze uburwayi, nanze urupfu, nanze kubura nk'amezi yose yashize. Muri uku kwezi hari ibyo mfunze mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Ndafungura imigisha, ndafungura kurama, ndafungura kugendera mu nzira zawe. Bene data, Imana yaduhaye ubwo butware. No mu masengesho rero uzaba usenga kuno kwezi, nibyo uzaba wiyaturaho, uzajya umenya ko Imana iri kumwe nawe kandi irumva, kandi umva ngo ijambo ry'umwami riri ngo hari imbaraga. Haleluya! Uzajya uhagarara muri autorité, mu bubasha nk'umwami Imana yagize umwami. Haleluya! Utangire ushyire ubuzima bwawe ku murongo. Ibyo uzashyira ku murongo n'ijuru rizabishyira ku murongo, ibyo uzanga kandi n'ijuru rizabyanga. Haleluya! Hari ijambo ushaka ko dusoma, beranditse ngo muri Yesaya 43:18 avuga ngo ibya kera ntimubyibuke kandi ibyashize bimwe kubyitaho. Haleluya! Hari igihe tuba mu buzima bwa kera, hari igihe tuba mu buzima ko hariya ukwezi kwashize, amezi yashize, byari bikomeye, nabayeho nabi. Hari igihe umuntu aguma muri négatif y'ibintu byabaye kera bituma adatera imbere. Haleluya! Ibyo bintu byose rero bidatuma udatera imbere. Haleluya! Ibyo bintu byose bituma utagira umunezero mu buzima bwawe, ibyo bintu byose bidatuma wishima. Haleluya! Ibyo bya kera wibuka, umva ngo byibagirwe, ntubyibuke, mbega ntubihange amaso, reka mvuge gutyo. Haleluya! Ngo ibyashize ngo ntubyiteho, mbega ntibitume utava ku rundi rwego ngo ugere ku rundi. Niba warahombye muri business, wibitekerezaho, hari uyundi muryango Imana yafungura ku buzima bwawe. Haleluya! Hari abandi bantu b'umugisha Imana yaguhuza nabo. Wenda mu mezi yashize umwana ku ishuri akaba yaratsinzwe, ariko nabo bagiye gutangira ikindi gihembwe gishyashya. Ntiwite ko yatsinzwe, ahubwo hari ikindi kintu Imana yakora ikamuha ubwenge agatsinda. Sinzi ibyo wari gucamo byose, ushobora gutekereza ko wenda numva n'ejo ejo hari mu kwa munani, dogiteri akakubwira ati uku niko ubuzima bwawe bumeze, kanseri, sinzi amaraso, sinzi uko bimeze. Haleluya! Ibyo byose ngo ntubyiteho. Haleluya! Hari umunsi mushya, hari igitondo gishya, hari ukwezi gushya, hari ubuntu bw'Imana bugiye kwiyongera ku buzima bwacu, hari imbabazi nshyashya, haleluya, hari icyo Imana igiye gukora mu buzima bwanjye nawe. Ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, ngo ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya, ngo nzaharura inzira mu butayu. Bivuga ko ibitarakunze mu buzima bwanjye, ibitarakunze mu buzima bwawe, ukwezi kwashize, amezi yashize, Imana iri guca inzira aho wabonaga hatari inzira. Imana igufungura imiryango wabonaga idafunguka. Imana iri gukura iyo misozi imbere yawe aho wabonaga ko utabonaga imbere yawe. Ngo ngo nzahara inzira mu butayu, mbega aho wabonaga hadatemba amazi, wabonaga ibintu byose bikakaye. Haleluya! Ngo nzahara inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa, rivers in the desert. Haleluya! Uyu niwe mwami uvuga ijambo nk'iri ngiri, kuko ibyo yibwira kutugira ni byiza. Niyo mpamvu wumva ijambo nk'iri ngiri twumvise muri uku kwezi kwa cyenda twinjiyemo, rikaduhumuriza, rikaduha kuguma kwizera Imana, gutumbira Imana mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Bene data rero, uku kwezi reka twibagirwe, hari byinshi twahuye nabyo, birahari kandi pe, ariko ejo cyangwa ejo bundi Imana ituvana mu bwiza tujya mu bundi. Haleluya, haleluya, haleluya! Fata iryo jambo rikora uvuga uti Imana, ntago nzibuka agahinda kanaka yanteye ukwezi kwashize, amezi yashize. Ntago nzibuka ikintu cyose cyatumye ntaguruka cyangwa se ngwa sinongere kuzamuka. Ntago nzibuka ibi byose mbiteye umugongo, ibintu byambuzaga no kumva kuvuga, ibintu byanteraga indwara, ibintu byambuzaga kubyara, ibintu byambuzaga gushaka, iyo mivumo, izo karande. Haleluya! Ihuta ibyo byose mbiteye umugongo, sinshaka kongera kubitekerezaho, kuko hari ikintu giye gishyashya ugiye gukora mu buzima bwanjye. Icyo kintu gishyashya ucyakire, ibyo bintu bishyashya ubyakire, uti Imana ndahari, umutima wanjye urafunga, ubuzima bwanjye ngubu, ukora icyo ushaka mu buzima bwanjye, kuko hari ibyo ushaka kuvamo nkajya mu bindi. Kuko Imana ntikuvana ahantu ikurekeraho, ikuvana ahantu ikujyana ahandi, uva mu bwiza ujya mu bundi, uva haleluya mu bumenyi ujya mu bundi, uva mu bukire ujya mu bundi. Haleluya, Haleluya, haleluya. Mwami Imana, Imana ihoraho, nkoretse abana bawe muri uku kwezi batangiye. Oh, twese Mana utwiyereke, utwiyereke bundi bushyashya. Hari aho twagiye dukosa, tugacumura, tukagucumuraho, tukavuga amagambo adakwiriye, tugakora ibidakwiriye n'imitekerereze yacu yose. Mana utubabarire, utubabarire Mana. Imbabazi zawe zitumanukire, zimanukire ingo zacu, imitima yacu, ibyo dukora byose, mu izina rya Yesu. Mana, twinjiye muri uku kwezi turabera kuko nawe uri uwera, dukiranuka ko nawe urakiranuka, mu izina ry'Umwami Yesu. Ndakwereka abana aho bari hose Mana. Abari barwaye bakire mu izina rya Yesu. Abari bacogojwe n'ibibazo Mana bazamurwe mu izina rya Yesu. Abari baremerewe Mana uruhure ibyo bari bikoreye, imitwaro yabo, mu izina rya Yesu. Ubinjije muri uku kwezi Mana, hari babone ko babona urumuri batabonaga, babona imiryango ifunguka mu buzima bwabo yari yaranze gufunguka, bizere kurusha uko bizeye mu izina rya Yesu. Mana, bazagushakishe kurusha uko bagushakishije mu izina rya Yesu. Bazamenye ko Umwami Yesu Kristo ari umwami w'ubuzima bwabo. Ndirukana imigambi ya Satani yose, abadayimoni batera abana bo hirya no hino, ndirukana, ndabatandukanya nabyo mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Mana, ntabwo tuzapfa, tuzabaho kandi tuzarama tugira ngo tuvuge ineza yawe. Twirukanye uburwayi, twirukanye amakisida, twirukanye ikintu cyose utatuvuzeho, ikintu cyose kitajyanye n'ijambo ryawe mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Uku kwezi Mana uzatwagure, uzatwiyereke mu bana bacu, mu byo dukora byose, muri finance zacu Mana, kuko ubasha kudusazaho ubuntu bwawe bwose kugira ngo duhore dufite byinshi birenze kugira ngo dukore imirimo myiza. Udusazeho ubwo buntu Mana, ntitukagira icyo tubura mu buzima bwacu, abana bawe ntibakagira icyo babura. Mwami Yesu, ndabigusabye n'umutima wanjye wose. Uku kwezi Mana lahati ya koshiya uzatubere urumuri, haleluya, urumuri rurenze mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, urakoze mubyeyi mwiza, urakoze ko uhagurukije benshi, urakoze ko wambukije benshi, urakoze ko ukijije benshi. Urakoze Mana ku byo ukoze muri aka kanya. Turagushimye kandi turaguhimbaje mu izina rya Yesu, amen. Bene data, ukwezi kwiza mu buzima bwanyu. Musangize rino jambo n'abandi hirya no hino nk'uko mujya mubikora, kandi mwizere mu izina rya Yesu. Yari Pastor Ruganda bakunda. Amen, amen.